Tanasha Donna, uyu wahoze ari umugore wa Diamond Platnumz, yasuye Zuchu muri Tanzania nyuma yo kwibaruka. Uku kumusura rero bakagaragara bishimye byateje impaka cyane, kubera ko abantu bahise basubira inyuma bibuka ko mu myaka yashize aba bantu bombi, Tanasha na Zuchu, bigeze kugirana amakimbirane. Mbanyuriyemo rero nihuse, uyu Tanasha Donna ni umugore wa Diamond ukurikira Zari, nawe bakaba barabyaranye umwana w'umuhungu. Rero uyu nguyu Tanasha Donna, Zuchu niwe yasimbuye. Ahari niyo mpamvu nyine bagiye bagirana n'amakimbirane agiye atandukanye turi buze kugenda tuvugaho, ari nabyo nyine byatumye abantu bibaza se aba bantu baba bariyunze? Hautaki kula, tuache tu sisi tule katika swala la msosi. Tugarutse rero ku makimbirane yagiye avugwa hagati y'aba bantu, hari icyo kuba Tanasha ashinja Zuchu ko yagize uruhare mu gutandukana kwe na Diamond. Icyo ni kimwe. Ikindi, hari igihe uyu mugore Tanasha yigeze kuvuga ko Zuchu na Diamond bakoresheje imirongo ye yari afite mu ndirimbo, ubwo ngo baramushishuye. Ibyo nabyo byabaye ibintu birebire, bajya mu nkiko n'ibiki, avuga ko nyine bakoresheje amagambo ye yari afite mu ndirimbo ye. Nyine hakomeza kugenda hatabaho umubano mwiza we na Zuchu, hagati ye na Zuchu. Ariko gusa ubu ngubu sinzi nimba byarangiye, sinzi nimba ari iki, ariko gusa bagaragaje ko nta kibazo bafitanye. Tanasha yagaragaje ko nta kibazo afitanye na Zuchu. Dore nguko rero uko byari byifashe. Iyo ni impano Tanasha yari yazaniye umwana. Murabibona ko byari ibintu byiza, byari ibintu nyine biri mu rukundo, bigaragara ko byateguwe neza. Ni uko nguko byari byifashe kabisa, urabona ko byari byiza cyane. Murabibona rero ko bagize ibihe byiza. Uyu nguyu ni umwishywa wa Diamond, ni umwana wa mushiki we. Uyu rero ni wa mushiki wa Diamond, Esma Platnumz. Murabibona ko byari byiza. Zuchu nawe nguyu na Tanasha nabo bishimye nyine, bagaragaje ko nta kibazo bafitanye. Kandi erega burya nta n'impamvu yo kugirirana urwango, nubwo nabonye abantu benshi nyine babivuze, babitanzeho ibitekerezo bigiye bitandukanye. Ariko nawe nimumbwire, ntabwo rero ari Tanasha gusa wasuye Zuchu mu rugo, na mushiki wa Diamond Esma nguyu nawe yaraje kumusura ari kumwe n'umugabo we. Murabibona rero ukuntu byari byiza, nyuma ya keke yari yamwoherereje, nyuma ya magambo yari yamwandikiye kuri Instagram nyine amubwira ko batagomba gukomeza kugirana urwango, cyangwa se abakomeza kubagonganisha bagomba kubihagarika. Ngo uwo rero yari yarengejeho no kuza kumusura mu rugo. Murabibona ko ibintu byari byiza. Nguyu rero umusozo wacu, n'aha dusoreje. Niba uri mushyashya, ndagusabye unkorere subscribe, uramufashije cyane. Niba unasanzwe hano, ni ukuri ndagushimira, Imana ikumpera umugisha. Ujye muri comment unyandikire aho uri kureba uri.